Ni ukubana nka sida kabisa. Waraye, njyewe ubu ngubu byarancanze. Abanyeshuri ni ukubona bigenda, ubu ngubu se bazasubira mu ishuri ubwenge butaragiyemo ibivu? Abarimu bafite akazi, bafite akazi. Abarimu se ko nabo mbona basigaye binywera akagage, bo bazasubira Aya, reba, butari. Tuvuge dusubire ya runo rusatsi. Ubu ngubu leta ifite ukuntu izakuvugurura. Sha, Mperuka ubwenge mu bwaragiye. ishuri wiga mu wa kabiri, wari waranasibiye, none bongeye, none hagiye kujyaho n'undi mwaka kubera ko n'ubu ngubu se ugiye kwiga umwaka umwe? Umwaka ugiye mu umwe myaka ngiye kwigamo imyaka 3, ibaze. Mbese reba kirimo cyaseka ikintu kikigaye ngiyi, ntabwo bisekeye, ahubwo wowe wakagombye kurya ipanji. Mbese mbaye kumuhamagara ugiye kumubaza? Umunsi w'umuntu wacu ari kwiruka muri siporo nk'umusazi agiye. Wasanga agiye no gufasha atari imfashanyo. Nose mwana, ngo bimeze bite mwana? Ko umuntu waramitsinda ku muyaga ugiye? Kaka, sinzi kuko unananiwe ukaba utazi icyabaye. Mwese kaka, habaye? Nabanyibeshye, ntacyo nzeka tumubaze. Igima kaka, kuko nacyarenze icyabaye, ahubwo ni make hano ruguru. Match, match. Match go. Shiri wanjye akaba yakoze match. Match, match. Tugende mu muyaga. Haya, mbahereza ikaze mu gice cyacu cya kabiri. Dukomeza match ishyushye cyane, tumanukana n'abaterankunga batandukanye, imigende, ibiziba, imigunguzi ndetse n'ivumbi. Ureba mwita Mutoni Corona, Mutoni Corona ahereza Akazuba Covid, Akazuba Covid ahereza Kandagira Ukarabe Noella ya baba biramunaniye. Uriya uri dufashe umupira, shyiramo metero Divine, agapfukamunwa Giselle, agapfukamunwa Giselle, umupira uramunanira, ugiye kwande, bagiye kurengura, uriya ugiye kurengura n'inda bamwita Tahakare Asumta, Tahakare Asumta ya baba nyiramo hey.